Karibu na none kugasusuruko TV, urubuga tubagezeho ibiganiro bitandukanye. Tubanje kubasuhuza, turabashimira kandi ko mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu, mugakomeza kudukunda, turabibashimiye. Imana ibahe umugisha. Ntangiye ndi kubashimira pe ubwitange bwanyu bwo kureba amavideo dukora, mukadukurikirana, mukaduha ibitekerezo, inyunganizi, turabibashimiye. Uyu munsi rero twabatekerereje ikiganiro cy'uburyo ki ushobora gukoramo, uguteguramo breakfast ari kuri special cyangwa se ifunguro rya mu gitondo ariko risa nkaho ridasanzwe. Ni umureti ariko utajya ukunda gukoreshwa cyane, muraza kureba uko turi buze kuwukora. Ni umureti mwiza ushobora kuba ufite nk'abashyitsi nko mu masaha abiri ukawuteka mbere yaho, kandi bakaza kuwufata ukimeze neza nta kibazo, nta kintu wabaye. Rero muze gukurikirana iki kiganiro, mbereke uburyo kimuteguramo. Ni ibintu byoroshye cyane, bifata n'amasegonda, ntabwo bitinda. Rero ngiye kubereka uko mbitegura, ngiye wabategura iki kiganiro nk'uko bisanzwe, ni Fashosiyani Iradukunda. Ngiye kubereka uko mbitegura, ndaza kwifashisha amagi nk'uko muri kuyabona, nze kwifashisha amavuta, ndakoresha igihwagari, noneho nifashishe n'umunyu byonyine gusa, nta kindi kintu ndi buze gukenera. Rero muze kubana natwe kugeza ikiganiro kirangiye n'ikigufi. Reka dutangire ne kubatindira. Reka dushyireho amavuta, turaza gukoresha amavuta menshi ho gakeye. Amaze gukubita amagi gutya, murabona nayakubise. Ngiye gufata ikiyiko, ndifashisha ikiyiko kinini, ngiye nyanyagiza. Uramutse ufite agasashe keza wagakoresha. Natwe rero murabona umureti wacu urarangiye, ni umureti uri special ubwawo, ni umureti uri special. Mubonye n'uburyo tutetsemo ko biri special, ntabwo ari umureti uvuga ngo wenda uragoranye. Ni amasegonda ushyiramo gusa, ikikurusha ni ugukubita amagi gusa ubundi bigahita birangira. Rero ukawutegura neza, ugashyiraho utudeseri twawe, urabona ikinyomoro, urabonaho ironji cyangwa orange biterwa n'uko ubyita, hariho n'udukokombre ukarisha, ibintu bikagenda neza cyane. Rero nakoze kubana natwe kuri iki kiganiro. Imana ikomeze ibahe umugisha, mukomeze mudukurikirane. Wowe utarakanda subscribe uyikande, tugira ibiganiro byiza by'ubwenge kugira ngo uzajye uza nitugishyiraho ikiganiro uhite ukibona kubera ko uzaba wakanze subscribe. Imana ikomeze ibarinde, ngenda Josiane Iradukunda. Bye.